Abaturage batuye mu karere ka Kamonyi bakomeje kuvuga ko ngo umuhanda Kamonyi Muhanga ugenda ugaragaramo isuku nkeya, aho bavuga ko rimwe na rimwe iyo imvura iguye ngo amazi abura hanaca ngo akaba yajya mu mirima y'abaturage cyangwa se amazu yabo. Abagenzi bagenda bajugunya imyanda aho babonye, ukabona nk'icupa kitsutse mu modoka, ukabona ibintu by'ibi bya envelope kanda agatubyakira neza kuko baba batwanduriza. Yangiza isura y'akarere nk'uko bundi imyanda uza amazi kugenda akajya mu muhanda, ushobora kugera ku nk'icupa mu muhanda rikakugusha. Natwe ubusanzwe tuba turabakana mu isoko, sibyo ko tuba tudari cyane urebye, ariko niho wasohokaga nyine wasanga nyine hari ibibi. Gusa aba baturage bashyira bamwe mu bagenzi bagenda mu mamodoka bata amacupa banywereyemo amazi mu nzira cyangwa se bakata iyindi myanda, ariko meya w'aka karere ka Kamonyi na Dr. Nahayo Silveri we yadutangarije ko iby'iki kibazo ko nabo bakizi, ngo gusa bari kugenda bakora ubukangurambaga umunsi ku wundi ngo kugira ngo iki kibazo kibe cyakemuka burundu. Hari ikibazo abantu bakoresha uyu muhanda munini wa kaburimbo Kigali Muhanga usanga banyura muri kano karere kacu ka Kamonyi, usanga rero rimwe na rimwe bagenda bajugunya mwanda ku muhanda mu minsi nk'ibiri itatu, ugasanga habaye twagize umwanda mwinshi. Nanjye wo kuza kubakangurira ko bakwiye kudufasha isuku bakayigira umuco, cyane ko ibisabwa by'ibanze bihari, yaba ari kuri ku muhanda buri cyapa aho mabisi abasha guhagarara hagiye hari pubere ku buryo bashyiramo ibyo bamaze gukoresha batiriye batwanduriza umuhanda. Iyi myanda igenda igaragara mu muhanda usanga imwe n'imwe iri muri rigori cyangwa se ikaba no mu mihanda ijya mu giturage rwagati, aho ubuyobozi bwo bukomeza kuvuga ko bugiye gukomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo iki kibazo kibe cyakemuka. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda. Niba bafasha abantu bamwe bakabafungura abandi bakabareka, ni ukuvuga ngo hari ikintu nyine kiba gihari uko bigaragara nyine. Niba nakarengane, niba yishyuye amande bamuciye bakabanza kumufungurira, byo ni nk'akarengane. Aba ni bamwe mu bakorera ubucuruzi bwabo muri uyu murenge wa Kigarama mu kagari ka Rwampara, barimo kuvuga ko bamaze kurambirwa icyitwa karengane bakorerwa na bamwe mu bayobozi b'umurenge, ngo baza bakabafungira uko bashatse bagafungurira abo bashatse, abandi bakigirizwaho nkana. Ibyo bavuga ko barimo gutabariza umucuruzi mugenzi wabo witwa Vumiria Kararisa uzwi nka Gafiye, ngo umaze igihe kingana n'iminsi birafungiwe n'ubuyobozi bw'umurenge. Ngo iby'akaga, bamwe mu bacuruzi bafungiwe igihe kimwe nawe bakaza gutanga amande bagafungurirwa, ariko bayabaza impamvu adafungurirwa akorera bakamuterura ngo bakamujugunya mu modoka y'isuku n'umutekano y'uyu murenge, inzego z'umutekano ngo zikamutwara ubwo. Dore ko ubwo twahageraga agahinda kari kose kubabibonye, mu ijwi ryabo bagira bati: njyewe narindi hano nabonaga hariya hari abantu bashungereye ntago bigeze bagera hano, ariko nyine ejo baramufungiye nk'abandi bose ajya gutanga amande, nyuma yaho ntago nzi uko byaje kugenda. Nakarengane, niba yishyuye amande bamuciye bakabanza kumufungurira, byo ni nk'akarengane, ntago twabyakiriye neza. Turasaba ko nyine habaho kurenganurwa kwe bakamufungurira, n'abandi bose nyine bagasaba ko uwishyuye amande bamuciye ntibongere kumurenganya ngo bamufungire. Hano ikibazo cyavutse ni umukobwa ukorera aha ngaha bafungiye banze kufungurira, tubonye bamushyira imodoka bamujyana kuri burigade. Gufatwa kwe no gufungwa mubyakiriye mute? Kera tabona ari uburyo bunyuranye n'amategeko ko agombye kumufunga, ahubwo agombye kumunyuza mu nzira zoroshye bakamusobanurira uburyo bamufungiyemo, ibaye imana bakazimuca yuko wenda batemerewe kuba yacuruza, ahubwo agombye gufungwa kuriya. Natubaje ko ntabwo mu nzego z'ubwenge n'amategeko tugenderaho nk'abanyarwanda, ntabwo biba byibuze. Ikibazo cyabayeho haje imodoka y'umurenge yaje n'abayobozi babafungiye, bamaze kuza bamwe batanze amande babaciye barabafungurira bamwe. We rero abazwa nuko banze kumufungurira, avuga ati nanjye mufungure bakamufungurira. Abivuze gutyo ubwo byangwa ko ubuyobozi n'abayobozi nyine bafungiye bafata icyemezo cyo
kuba bamushyana brigade bakaje kumufunga nge nandi mu kazi hariya ura mukobwa bafashe abona nyune bazamwe police zamwe kuri brigade akabacuza na hano muri quartier so genda sotse mbona nyina afashe imodoka y'akagari arimo babwiye tumufungurire nkuko mwafunguriye abandi amande mwanciye narayabahaye muragire ne mufungure kuko murimo murafungura hano ntimufungure ntabwo muri murenge hano mutamfunguri niba mwaranciye amande ngombwa ko munafugurura ngakora kugira ngo mbone n'ikindi gihe amande nzabishyana n'igihe muzaza mwayanciye kuri iki kibazo cyitabwa muri yombi rya Vumiria mu gihe yasabaga ko yakagombye ngo gufungurirwa kuko yari yamaze kwishyura amande yaciwe n'ubuyobozi umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Kigarama umubyeyi mediatrice yatangaje ko bamaze iminsi bari mu igenzura ry'isuku ari rwo rwego yafungiwemo ngo naho kuba yatawe muri yombi n'inzego z'umutekano ngo byatewe nuko yateje umutekano muke tumaze iminsi tureba ubugenzuzi tujya ahantu hose tureba ahantu hameze nk'aho hafite umwanda tukabafungira ngira ngo rero no mu mama niko byagenze pe niko byagenze twamufungiye kuko twasanze afite umwanda yarafite boutique afite na kabiri byose bivanze nicyo kintu cyatumye tumufungira kandi ukabona n'ahantu he ntihasa nabi pe ntihakwiye kugira gukorerwa ibyo yahakorerwa nawe icyerekeranye no gufungwa cyo gufungwa nta hantu bihuriye no gufunga kabari no gufunga ibyo yakoraga nta hantu bihuriye iwe nuko yateje umutekano muke nicyo cyabiteye kandi none ntago yafunzwe ahubwo yateje umutekano muke biba ngombwa ko yawuteje mu muhanda biba ngombwa ko bagira gute baba bamukuye mu nzira kugira ngo imodoka zitambuke babone uko bandi batambuka nuko nguko kese yagenze nuko numva nakubwira muravuga ngo ntiyafunzwe ubarihe ko ari mu maboko y'inzego z'umutekano turaza gukurikirana tuze kumenya kuko inzego z'umutekano nizo zabaye zimukuye mu nzira kugira ngo habone inzira y'abandi babasha gutambuka nubwo bamwe mu bacuruzi birinze kugira icyo batangaza ngo mu rwego rwo kwirinda kwikomwa n'ubuyobozi bavuga ko muri kano gace ngo gufungirwa byabaye nk'umuco ngaho ufungiwe afungurirwa ruka atanze ruswa ndetse akanishyura amande ibyo bafata nk'akarengane kakagombye gucika turacyagerageza gushaka uhagarariye urwego rw'abikorera ku rwego rw'akarere ka Kicukiro kugira ngo atubwire icyo agiye gufasha abantu bacuruzi batabaza ubwo bazagira icyo badutangariza cyangwa se uyu mucuruzi akaba yafungurwa tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Ni bamwe mu baturage batuye mu gasantere koko Karambi mu murenge wa Kigoma mu karere ka Huye bavuga yuko ngo bafite ikibazo kitaboroheye cy'inzara kuko ngo ibiciro by'ibiribwa bikomeje kuzamuka maze ngo aba baturage bagakomeza kugenda basonza aba baturage bavuga yuko ngo ikibazo cy'inzara gikomeje kubugariza muri aka gace dore ko bavuga yuko ngo nta muntu ukirya kabiri ku munsi ngahubwo ngo bategereza kubona amafunguro ya ninjoro imwe na rimwe ngo bayabore bakiryamira Nubura yanze kugwa ibintu birorira abantu bose barakana. Inzayira kururwa n'izo. Turashonje bishimbo birahenze n'ibihumbi 2000. Bijumba gatewe n'ibihumbi 3. Inyomba ati n'ibihumbi 4. Ubona abantu bazabaho batwiranye. Inzara yarabije nta wamubona. Nta wabasha kwa yajya abona ahantu yakora nk'ikiraka yakora. Abaturage bakomeza bavuga yuko ngo kuri ubu abaturage bakitwa ko ngo babayeho neza ari abaturage babarizwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe kuko ngo arigiye bajya mu mirimo ya VUP ubundi ngo leta ikabagenera amafaranga ariko ngo abandi baturage bo ngo bakomeje kugenda basonza ndetse ngo n'amahirwe yuko bajya muri za VUP ngo ntibabasha kuyabona abari mu cyambere no babayeho neza uri mu cyagatatu babaye n'amaguru yasukamye ndetse ko bufasha abari mu cyambere n'icyakabiri uri mu cyagatatu aracyo bamufasha abari mu cya gatatu bakwiye gusubiramo bakajya naho mu cya kabiri cyangwa cyangwa akazi nta mishinga ihagera izuba rirava noneho wareba ugasanga n'ibyiciro byadukubise hasi uragenda ugasanga abantu bamwe bajonjowe bagiye mu bya kabiri babateye inkunga abo mu cya gatatu nta bakene bari hasi bamwe ugasanga inkunga ntizibageraho ugasanga abana babo ntabwo babona ibikoresho abandi babikora komeza bavuga ko ngo mu minsi iri imbere ni hatagira igikorwa abaturage ngo bazaza bicwa n'inzara bagatakambira ubuzi bw'akarere kabo yuko ngo bagira icyo bakora maze ngo bakabagoboka mu maguru mashya murebe ukuntu mutugenza rwose ntabeshya n'icyaha
ibintu birakaze se nabose wowe murase kuzana kuko ari n'umuntu utazana kuko ubusa ndebye uko mpagaze uko nguko urana naba nkikwi ba ntafatwa nko muri mayobo kimwe nabandi bose karuri ibiki ibishyimbo nibibi kandi barazana n'inguru za sipake bakaziyegekera ku bantu bo mu cyiciro cya kabiri n'icya mbere kuko tudafite mitweli bakazitwiba nanjye umayongurwe nkayorora yagenda ikabyara nkitura none nkabona mitweli y'abana ubu ntabayobozi bashakaga igiceri hari bihekane byitwa nwa icyo gihekane iyo utakizi. Ibi byatumye ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV avugana n'umuyobozi w'akarere ka Huye Sebutege Ange, maze atubwire ko ngo nta kibazo cy'inzara aba baturage bafite. Kugira ngo gahunda zo gufasha abatishoboye zo zirahari kandi zisanzwe zikorwa kazi ka buri munsi. Yego, ijyanye n'ibiciro ku masoko byo ni rusange, ariko n'imbaraga zishyizweho no gukorera iki gihembwe cy'ihinga uko abantu bahinga bakazamura umusaruro. Abaturage tuganira nabo buri wa kabiri n'ejo inteko zari zihari, navuga ngo ibyo bibazo by'umwihariko biba bihari n'umuturage ukishoboye, hari igihe umuntu atakoze kugeza ubu ngubu ntabwo wabona n'ubundi kigutunga, ariko gahunda zo gufasha abatishoboye zo zirahari no kubunganira kugira ngo nabo ibyo bakora bashobore gutera imbere. Muri iyi minsi mu bice bitandukanye by'u Rwanda hakomeje kugenda humvikana ibiciro by'ibiribwa bikomeje kugenda bizamuka umunsi ku munsi ngo bikomeje gukara. Ibi bituma ngo rubanda rugufi ngo batakibasha kubona ibibatunga maze ngo bakicwa n'inzara. Ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni, aha ndi mu gasante ariko ku Karambi, ndi mu murenge wa Kigoma, aha ni mu karere ka Huye mu Ntara y'Amajyepfo.